Bose ubuntu butiza urugi. Ese ninde ubikubajije? Byari ngombwa kubyongeraho? Ya boss, rega iyo ufite umukire mwiza nkawe uba ugomba kumushimagiza cyane, kuko nkubwije ukuri abakire nkawe kuri iyi si ntabwo wapfa kubabona. Ushatse kuvuga ko n'abakire beza babaho? Oya, ntabo pe. Nkubwije ukuri naba nkubeshye, ntabo kabisa. Niba banabaho ntabwo bajya baramba. Ubwo ushatse kuvuga ko ngiye gupfa noneho? Ariko wowe ntaho wajya, cyane ko akabi ntaho kajya. Ubwo akabi kabaye nde hano? Akabi navugaga se shaho ko ari zangagari ziba zifite umutima mubi, kandi ugasanga zifite imyaka ingahe, za 70, ariko ugasanga umuntu wikundira abantu, ukunda no kubafasha, ntiyarenza 30, yaba myinshi ikaba 40, kumva ngo Imana yamwihamagariye. Erega Imana nikunda abantu bagerageza mu kushika umutima, niyo mpamvu usanga abantu bahemuka baramba. Ii, nibyo navugaga nanjye, ko nkawe ukuntu nkunda unampemba neza, ugiye ngo wakisazira n'abarozi batuye inaha bahita bagukura ku birayi ugacaho da. Ariko ushaka usigaye umenyera cyane. Bose, si ukukumenyera, byari ukuganira. Hanyuma ukaganira ku by'urupfu, ugira n'ibyo uganiraho. Bose, ariko nizere ko nakubabaje, urabizi ko nta mutima mubi mba niganirira. Sawa rero, nagira ngo ubye ko hano hari umuntu ugiye kuza kunsura. Birasaba iki rero? Birasaba ko witwararika, urizi n'amagambo ugira, uze guceceka kandi ntubaze ibibazo byinshi. Uwo muntu numva ugiye kuza ubanza ari ingenzi cyane kuri wowe ariko. Ni ingenzi kuko amfitiye umumaro uhambaye. Ni umukobwa, ni umuhungu? Ni umuntu. Umunsi utagira icyiciro abarizwamo? Arakigira. Ni ikihe nyine? Icyiciro cya gatatu cy'ubudehe. Ariko boss, ko burya uri inkandagira bitabo winjije nyine boss, ese mbure kubikubwira? Ngo ndinye? Boss mwiza w'umuhanga. N'undi munsi jya umenyera so. Papa se namumenyereye yarize, nzabamenyera abatarize nka Mwande? Nka Claude ucuruza miti. Hanyuma ibyo nakubwiraga ubikore nta kintu wishemo na kimwe. Nese boss, uwo mushyitsi aranze basi ni uwese? Umva, kandi utangiye twa tubazo twawe. Ese ndakingurira umuntu ntazi abaje kukwicaza? Kandi umenye ko abakire b'abana beza baba bahigwa cyane. Ibyo tubireke, menya ko umuntu ugiye kuza hano ari uw'ingenzi kandi nazi umufungurire. Basi se ni umuhungu cyangwa ni umukobwa? Ibyo ntibikureba wowe, nazi umufunguro umureke yinjire. Ntamubajije byibura n'umuntu aje kureba? Undi muntu yabaje kureba hano atari njye abarinde cyasigaye mbana n'undi muntu unabizi. Ese boss, njyewe ngize ihuko? Nyakisose nira amagambo nawe, nkubwiye ko umuntu uza kundeba mureke akinjira utamugoye, ibyo ntibyumvikana? Birumvikana, ariko boss basi mbwira, ni umuhungu cyangwa ni umukobwa? Kandi ndakwirukana wowe, ndumva utumva. Nakubwiye ngo umuntu uza kundeba umureke yinjire. Hanyuma nibaza kuba barenze umwe? Ni umwe dufitanye gahunda gusa, abandi wapi. Ngaho mumbwire kugira ngo nze kumutandukanya n'abandi bari buze kukureba. Ariko uyu mukozi aruzera, mwirukane sha, ubone ko mukoresha utankoresha. Sawa, numvise boss.